Ese wabuze akamaro ka vitamine C ku musatsi wawe? Uyu munsi tugiye kurebera hamwe akamaro ka vitamine C ku musatsi wa buri wese. Umusatsi wacu ni kimwe mu bituma tugaragara neza, cyane cyane nko ku gitsina gore, aho udafite umusatsi mwiza bimutera ipfunwe mu bandi. Hari amavuta menshi akoreshwa mu kwita ku musatsi kandi amenshi ugasanga ahenda. Akenshi iyo witegereje usanga aya mavuta aba igisubizo cy'igihe gito. Ese waba wari uzi ko hari intungamubiri zo mu bwoko bwa vitamine nziza mu kugira umusatsi wawe mwiza? Iyo vitamine nta yindi, ni vitamine C. Ese vitamine C ni iki? Vitamine C ni intungamubiri zo mu bwoko bwa vitamine bakunze kwita ascorbic acid, ifite akamaro gakomeye ku mubiri w'umuntu. Iyi ntungamubiri ikora mu bintu byinshi bitandukanye mu mubiri. Intungamubiri wakwibaza uti: "Ese iboneka mu biki?" Iyi vitamine iboneka gusa mu bimera, ni ukuvuga imboga n'imbuto. Ese ni izihe mbuto ushobora kurya? Amacunga, indimu, inanasi, ipapayi, amapera, pome, imineke n'inkeri. Iyi vitamine C kandi ushobora kuyibona no mu bijumba. Hari ubushakashatsi bwakozwe bwagaragaje ko vitamine C ari nziza ku musatsi w'umuntu. Kuvuka k'umusatsi ni ikibazo gikunze kuba ku bantu benshi muri iki gihe kandi ugasanga bibangamiye benshi. Ibi bishobora guterwa n'impamvu nyinshi, harimo guhindagurika kw'imisemburo, stress, imirire mibi n'ibindi. Niba rero ugiye ikibazo cyo gupfuka umusatsi, jya ugerageza gushaka vitamine C. Imvuvu mu mutwe nazo ni kimwe mu bibangamira abantu benshi, aho ubushakashatsi bwagiye bukorwa butandukanye bwagaragaje ko iyi vitamine C irinda imvuvu ndetse igatuma uruhu rwo mu mutwe rumera neza. Indwara zifata umusatsi ni nyinshi kandi zituma umusatsi udakura neza. Urugero twavuga nk'indwara bita alopecia, akaba ari indwara ifata umusatsi igatuma umusatsi wawe ugwingira ntukure neza. Iyi ntungamubiri ya vitamine C ihangana cyane na bene izi ndwara. Imvi cyangwa umusatsi w'umweru zikunze kuza ku bageze mu zabukuru, ariko nanone zishobora kuza igihe icyo ari cyo cyose, aho bibangamira cyane umuntu ukiri muto iyo ari kwisanga afite imvi. Iyi vitamine C rero irwanya imvi cyane kuko itinda gusaza, bityo bigatuma utazana imvi ukiri muto. Niba rero udakunda kuzana imvi ukiri muto, vitamine C yakubera igisubizo. Ese wari uzi ko iyi vitamine C ituma umusatsi wawe ukura neza ndetse ugasa neza? Turi muri kimwe abantu benshi bakunda cyane, cyane cyane abakobwa, kubera kugira icyo uhindura ku buranga bwabo. Niba ushaka ko umusatsi wawe ukura neza vuba kandi ugasa neza, jya ukunda gukoresha ibiboneka muri vitamine C cyane. Ni byiza kurya ibiribwa biboneka cyane muri vitamine C twabonye haruguru, ariko nanone hari abantu badakunda cyane kurya imboga n'imbuto kandi ariho tuyikura. Ubu rero habonetse intungamubiri zikoze mu mboga ndetse n'imbuto iyi vitamine C ibonekamo zitwa vitamine C capsule. Izi ntungamubiri kandi zirizewe ku rwego mpuzamahanga.